Ni mu gihe isi yari ikomeje gukurikirana ibyabereye mu misozi miremire ya Minembwe, aho umutwe wa Twirwane ufatanyije na M23 batangaje ko bafashe agace ka Poezero. Hari indi nkuru ikomeye cyane yahise ikurikira iyo nsinzi. Ni amagambo yavuzwe n'umuhuzabikorwa mukuru wa FCM Ventura bwana Corneille Nanga Yoberu, ashobora guhindura uburyo benshi barebamo intego ziri huriro. Ni mu nama yabereye i Bukavu imbere y'abayobozi batandukanye ba FCM Ventura n'abakada bayo. Bwana Corneille Nanga ntiyagarukiye gusa kugushimira abarwanyi babo cyangwa se wenda kuvuga ku mutekano w'ibice bagenzura, ahubwo yanavuze amagambo akomeye cyane agaragaza ko mu mboni za FCM Ventura urugendo rwabo rwa gisirikare na politiki ko rutagarukira gusa kuri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Yatangaje ko nyuma ya Sabyinyo, nyuma ya Goma, nyuma ya Bukavu ndetse na nyuma ya Poezero na Minembwe, ng'intego ikurikiyeho noneho n'ukwerekeza Katanga, Kisangani, Kindu, hitwa Bandundu, kwerekeza za Baraka ndetse n'ibindi bice bitandukanye byose, ariko yongeraho ko ari na gahunda yo kubohora igihugu cyose. Aya magambo aje mu gihe imirwano yongeye gukaza umurego mu misozi miremire ya Fizi, aho Twirwaneho na FCM Ventura batangaje ko bigaruye Poezero, agace gafatwa nk'ak'ingenzi cyane. Ni mu migambi ya gisirikare ku mpande zose. Ese Poezero gufatwa kwayo bisobanuye iki, cyangwa se iyi nsinzi ivuze iki? Ni iki Corneille Nanga yashakaga kubwira aba barwanyi ndetse n'abaturage bo mu bice bigenzurwa na FCM Ventura? Ese aya magambo aragaragaza ko FCM Ventura yahinduye intego zayo, cyangwa se wenda n'ubutumwa bwa politiki bugamije gukomeza guha icyizere abayishyigikiye? Ribo hasi handitse subscribe. Ni muri iyi nkuru yacu tugiye kugaruka ku ijambo bwana Corneille Nanga yavugiye muri Kivu y'Amajyepfo nyuma y'uko umutwe wa M23 na FCM Ventura bigaruye agace k'ingenzi ka Poezero. Ku munsi w'ejo nibwo Twirwane ifatanyije na FCM Ventura batangaje ko bafashe agace ka Poezero kabarizwa muri teritwari ya Fizi. Na agace kari kamaze igihe kavugwamo imirwano ikomeye cyane hagati y'ihuriro ry'ingabo za Leta Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'imitwe iyishyigikiye ndetse n'ingabo za Twirwaneho. Ni nyuma yo gutangaza ko aka gace kafashwe, abayobozi ba FCM Ventura batangaje ko ari intambwe ikomeye, ni mu rugendo bavuga ko rugamije kubohora igihugu cyose. Ni muri uwo mwuka Corneille Nanga yageze i Bukavu, aho yahuye n'abayobozi batandukanye b'iri huriro ndetse n'abakada. Ni mu ijambo rye yafashe igihe kinini. Nanga kandi yongeye gutangira ashima ibikorwa by'ingabo za RC, ashimira kandi n'ibikorwa by'ingabo za Twirwaneho. Ni imitwe twavuga nk'aho hari amashami ya gisirikare ya FCM Ventura. Yagize ati ibyo bamaze kugeraho ni ibintu bidasanzwe. Yashimye abayobozi b'ingabo, polisi, inzego z'umutekano n'iz'iperereza, avuga ko aribo bakoze akazi katoroshye ko gutuma ibice bitandukanye bafashe bikomeza gutekana. Yavuze ko ubu ibice FCM Ventura igenzura ngo birimo kugenda birushaho kugira umutekano, kandi ko abaturage bakomeje gusubira mu buzima busanzwe. Ariko ni nyuma y'ayo magambo yo gushimira yahise avuga amagambo yakuruye cyane abantu benshi. Yagize ati turashimira Imana yadukuye muri Sabyinyo ikaba itugejeje ahangaha, kandi iyo bitaza kuba ibyo ngibyo hari igihe tuba tukiri muri Sabyinyo cyangwa se twarapfuye, twarashize. Kandi rero iyo Mana ni nayo izatuma noneho ejo tugera Baraka, tugakomeza tukagera za Katanga, Kisangani, Kindu, Kasayi, Bandundu, kugeza tubohoye igihugu cyose. Aya ni amagambo agaragaza ko FCM Ventura itavuga gusa ku kurinda ibice igenzura, ahubwo iravuga no ku rugendo rurerure rwo gukomeza kwagura ibikorwa by'uyu mutwe no mu bindi bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bwana Corneille Nanga yavuze ko bafite intego yo gukomeza gutera imbere, ariko nanone ashimangira ko bazi neza ko imbere hari inzitizi nyinshi. Yagize ati nta muntu ukwiriye gutekereza ko bazagenda nk'abari mu muhanda mugari udafite ikibazo na gito. Yavuze ko urugamba bafite ntabwo ari urw'amasasu gusa, ahubwo harimo n'ibyo yise intambara z'ubukungu. Yatanze urugero rw'ifungwa rya banki mu bice bigenzurwa na FCM Ventura. Yavuze ko ababikoze batekerezaga ko abaturage bazahura n'ubuzima bugoye nyuma y'amezi make, ariko we avuga ko ibyo bitabaye, kuko abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo ni abantu bafite ukwihangana kandi bakunda gukora cyane. Ati abaturage bakomeje kubaho nubwo banki zafunzwe, kandi buhoro buhoro inzego n'imiyoborere zikomeje kugenda zubakwa gake gake.
Ni mu ijambo rye Bwana Corneille Nangaa niyibanze gusa ku rugamba rwa gisirikare, yavuze na byinshi ku miyoborere. Yasabye abayobozi ba AFC M23 kurwanya ivangura rishingiye ku moko. Yavuze ko badashaka kubaka igihugu kigendera ku moko, ahubwo ko bashaka ko abanyekongo bose babana mu bumwe n'ubwiyunge. Yanavuze ko bagomba kurwanya ruswa ndetse no kugaragaza ko bashoboye kuyobora igihugu cyabo mu mucyo. Akaba yashimangiye ko impamvu barimo cyangwa se zijyana n'impinduramatwara batangije ntabwo ari ugushaka ubutegetsi gusa, ahubwo ngo birajyana no gukorera abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi byose yabivuze mu gihe AFC M23 nayo ikomeje gushyiraho abayobozi bashya mu bice bitandukanye bagenzura, gusura ibigo bitandukanye birimo nk'ibitanga amashanyarazi n'amazi, ibikorwa uyu mutwe uvuga ko bigamije guteza imbere serivisi zihabwa abaturage bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyuma yo kuvuga ku mutekano ndetse no ku rugamba rwa gisirikare, Bwana Corneille Nangaa yahise yinjira noneho mu kindi gice cy'ijambo rye cyari gifite uburemere budasanzwe. Ni igice kitagarutse ku masasu cyangwa se wenda ku bice byafashwe, ahubwo cyagarutse ku buzima bw'abaturage, imiyoborere n'icyerekezo avuga ko AFC M23 ishaka guha ibice byose bagenzura. Yabwiye abayobozi be ko intsinzi nyayo kitagerwaho n'intambara gusa, ahubwo ko igomba kugaragarira no mu mibereho y'abaturage. Ni muri urwo rwego akaba yashimye uburyo inzego za AFC M23 zafashe ikibazo cya Ebola. Nkibutsa ko mu mezi yashize uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwatangiye guhura n'icyorezo cya Ebola kugera n'uyu munsi. Ni mu gihe kandi icyo cyorezo cyakomeje guteza impungenge mu bice bitandukanye. Bwana Corneille Nangaa yavuze ko yahise ashyiraho uburyo bwo kugihashya hasi hejuru. Yavuze ko hashyizweho urwego rwihariye rwo gukurikirana ndetse no gukomeza kurebera hafi icyo kibazo. Nk'uko yabisobanuye, urwo rwego rwari rugizwe n'inzego eshatu. Hari urwego rwa politiki rwakurikiraniraga hafi ibyemezo byagiye bifatwa bikomeye, hari urwego rwa tekiniki rwakoraga ibikorwa byo kurwanya icyo cyorezo, hakaba n'urwego rwakoranaga n'abaturage umunsi ku wundi. Nangaa yavuze ko iyo gahunda yatanze umusaruro ufatika. Yatangaje ko ibice AFC M23 igenzura ko byashoboye gucunga neza abarwayi bagaragaye, ku buryo igihe yavugaga ko umurwayi mushya wa Ebola yageze muri ibyo bice ngo bakoze uko bashoboye kose uwo murwayi ntiyahura na benshi. Yakomeje agira ati nubwo bishimishije ntabwo bivuze ko abantu bagomba kwirara. Yasabye abaturage gukomeza kubahiriza amabwiriza yose n'isukura ndetse no gukomeza kwirinda bakanakurikiza gahunda zose basabwa n'umutwe wa AFC M23. Bwana Corneille Nangaa ntiyagarukiye gusa ku bice AFC M23 igenzura, akaba yanashimangiye ko abanyekongo bose bahuye n'icyorezo cya Ebola no mu tundi duce dutandukanye tw'igihugu ko igihe kigeze ngo bahaguruke bafatanye n'inzego zose kugira ngo bakirwanye. Yasabye abaturage gufata iki kibazo nk'ikintu gikomeye, bakubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima kugira ngo birinde icyo cyorezo. Ni ubutumwa bwatumye bamwe bavuga ko AFC M23 ishaka kwiyerekana nk'urwego rutavuga gusa ku ntambara, ahubwo runavuga ku buzima n'imibereho y'abaturage. Ariko kandi igice cyafashije abantu benshi gukomeza kwibaza ibibazo bitandukanye n'amagambo yongeye kuvuga asoza ijambo rye. Yongeye gusubiramo ko urugendo rwabo rutazagarukira muri Kivu zombi gusa. Yavuze ko bashimira Imana yabakuye mu bice bya Sabyinyo bagakomeza berekeza mu bice bitandukanye kugera aho bageze uyu munsi. Ni nyuma yongeraho amagambo agira ati ubu nyuma ya Poezero turakomereza za Baraka, Katanga, Kisangani, Kindu, Kasai, Bandundu ndetse tuzafata n'igihugu cyose. Aya magambo yahise asesengurwa cyane. Hari abayafashe nk'ubutumwa bwo gukomeza guha icyizere abarwanyi n'abayoboke ba AFC M23, abandi bakayabona nk'ikimenyetso cy'uko iri huriro rikomeje kwiyerekana nk'umuryango mugari wa politiki ushaka impinduka ku rwego rw'igihugu cyose, aho kuba umutwe wibanda gusa ku burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe kandi abandi bayafashe nk'ubutumwa bugenewe ibyo bice mu rwego rwo kugira ngo batangire kubonayo abayoboke.
Ibutsa ko mu gihe cyashize AFC M23 yavugwaga cyane nk'umutwe uharanira intara za Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru, ariko uko AFC M23 ikomeje kugenda ifata ibice bitandukanye, amagambo cyangwa se ibikorwa n'amagambo by'abayobozi ba AFC M23 byo bikomeje kugenda bihinduka. Niba kivuga gusa ku mutekano wa Kivu zombi, batangiye kuvuga ku miyoborere ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, batangiye kuvuga ku mavugurura y'igihugu, batangiye gushyiraho abayobozi b'inzego z'ibanze, batangiye gusura ibigo bya leta n'ibishinzwe amashanyarazi n'amazi. None ubu Bwana Corneille Nangaa aravuga ku mugaragaro noneho ko intego kari ugukomeza bakomeza kwagura ibice bitandukanye. Ibiro nibyo bituma hari abasesenguzi bavuga ko AFC M23 ishaka kwiyerekana nk'umutwe ufite umushinga mugari wa politiki urenze ibikorwa bya gisirikare turi kubona uyu munsi. Ni ku rundi ruhande, amagambo ya Bwana Corneille Nangaa ashobora no kongera impaka hagati ya AFC M23 n'ubutegetsi bwa Kinshasa, kubera ko ni mu gihe ibiganiro bya Doha bikomeje gushakirwa umuti cyangwa se kuvugutirwa umuti mu rwego rwo kugira ngo hashakwe ibisubizo bya politiki. Amagambo akomeje kugenda atangazwa n'abayobozi batandukanye yose aragaragaza byanze bikunze ko intambara igiye gukomeza. Ni mu minsi yashize Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nawe yavuze amagambo gashoza ntambara agaragaza ko ashaka kwisubiza ibice byose bigenzurwa na AFC M23. Ubu Bwana Corneille Nangaa nawe twabifata nkaho yamusubije, agaragaza ko nawe ashaka gukomeza kwagura ibice agenzura. Aya magambo yose hari abashobora kuyabona nk'ubutumwa bwo gukomeza urugamba, hari n'abashobora kuyafata nk'imvugo ya politiki ibigamije gukomeza guha icyizere abayoboke b'impande ziri ku rugamba. Icyakora cyo icyo abantu benshi bahurizaho nuko aya magambo agaragaza ko Bwana Corneille Nangaa akomeje kuvuga ku cyerekezo kirenze Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Reka dukomeze noneho turebera hamwe uko ifatwa rya Poezero ririmo guhindura ishusho y'urugamba muri Fizi n'impamvu AFC M23 ivuga ko ari intambwe ya strategy ndetse n'ingaruka zishobora kugira kuri uru rugamba. Ni mu biganiro bya Doha ndetse no kuhazaza h'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'igihugu cyose. Ni mu gihe amagambo ya Bwana Corneille Nangaa yakomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye, hari ikindi kibazo cyatangiye kwibazwa n'abasesenguzi benshi. Ese kuki yavuze aya magambo nyuma gato yo gufata Poezero? Hari abavuga ko atari impanuka, ahubwo bakavuga ko ari ubutumwa bwateguwe neza bwagombaga gukurikira iyo ntsinzi ikomeye cyane ya gisirikari. Wenda bijyanye nuko benshi cyangwa se abantu benshi bari bahugiye mu bindi, ariko kino gice cya Poezero benshi baragifata nk'uko twabonye ifatwa rya Uvira cyangwa se n'ibindi bice by'ingenzi muri iyi ntambara imaze imyaka myinshi. Ahanini bikajyana nuko ako gace ari ingenzi ndetse n'icyo gasobanuye ku ntambara ikomeje mu bice bya Kivu y'Amajyepfo. Ni mu mateka y'intambara nyinshi y'uruhande rumwe rumaze kugera ku ntsinzi ikomeye ku rugamba, rukoresha uwo mwanya mu kongerera icyizere abarwanyi barwo ndetse no koherereza ubutumwa abanzi barwo. Ibyo kandi bikajyana no kohereza ubutumwa ku mahanga, ari nayo mpamvu benshi bahise bahuza iri jambo rya Bwana Corneille Nangaa n'ibyabereye muri Poezero. Poezero ntabwo nayo ari agace gasanzwe, nari maze kubigarukaho. Ni agace kabarizwa mu misozi ya teritwari ya Fizi, kamaze igihe kirekire kavugwamo imirwano ikomeye. Mu minsi yashize twirwana ifatanyije na AFC M23 nibwo batangije imirwano cyangwa se ibitero cyangwa se amaoperasiyo agamije kwisubiza ako gace kagenzurwaga n'uruhande rw'umwanzi. N'intsinzi yaje nyuma y'uko mu byumweru bishize hari indi mirwano yabereye mu bice bya Mikenke, Minembwe n'utundi duce dutandukanye twa Kivu y'Amajyepfo, n'ubundi biza kurangira uruhande rwa leta rutsinzwe. Abasesenguzi bakavuga ko iyo ntsinzi ni intsinzi idasanzwe, kuko iyo utsindiye ahantu nk'aha ngaha ntabwo uba ugeze ku butaka busanzwe, ahubwo biba bisobanuye ikigero kinini. Ibi bivuze ko byanze bikunze umutwe wa M23 ufunguye amarembo yo kwerekeza mu bindi bice by'ingenzi kandi bikomeye muri Kivu y'Amajyepfo nk'umujyi wa Baraka. Ni mu ijambo rye Bwana Corneille Nangaa yavuze amagambo agaragaza ko AFC M23 itabona ibikorwa byayo nk'ibikorwa byenda kurangira vuba. Ati intego yacu iracyari yayindi, tuzakomeza gutera imbere kugeza igihe tuzabohorera igihugu cyose. Aya magambo ntiyasobanuye aho urugendo
rushobora kuzagarukira mu bihe bya vuba, ahubwo yahise akurikizaho urutonde rw'ibindi bice bitandukanye bashaka gukomeza kwigarurira twanagarutseho hejuru. Ariko nanone igiteye ubwoba ni uko yarangije n'ubundi yongera kwibutsa ubutegetsi bwa Kinshasa ko byanze bikunze bazabohora igihugu cyose. Aya ni amagambo afite uburemere bwa politiki kuko aragaragaza icyerekezo cya FCM23, kandi ni amagambo atangajwe mu gihe n'ubundi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje gucikamo ibice, ahanini bijyana n'uko uruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri ubu ngubu rurifuza guhindura itegeko nshinga, ibintu benshi bavuga ko bishobora kuzahindura cyangwa se bigateza imvururu nyinshi, kandi umutwe wa M23 nawo ukaba wabona benshi bawushyigikira. Tugana ku musozo, ni mu byumweru bishize ibintu byinshi byabereye icyarimwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari ibikorwa bitandukanye byajyanye no gufata ibice bitandukanye, kugenzura neza agace ka Minembwe, ifatwa rya Poezero ryabaye ku munsi w'ejo. Ibikorwa bitandukanye bya gisirikare byakomeje kugenda bibaho mu minsi itandukanye, byiganjemo ibitero by'amadrone. Habaye ibikorwa bitandukanye by'abayobozi ba politiki ba FCM23 basuye ibikorwa remezo bitandukanye muri Kivu zombi. Habaye ibijyanye no gushyiraho abayobozi bashya, none hakurikiyeho ijambo rikomeye rya Bwana Corneille Nangaa rivuga ku cyerekezo cya FCM23 n'ibyo ishaka kugeraho. Ni mu mvugo ye yavuze ko urugendo rwabo rutazagarukira gusa muri Kivu zombi, ahubwo ko intego yabo ni ukugera no mu zindi ntara za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zose. Aya rero ni amagambo akomeje gusesengurwa mu nzego za politiki, iza diplomasi n'umutekano, kuko aje mu gihe ibiganiro bya Doha bikomeje gushaka inzira yo guhagarika imirwano ndetse no gushaka ibisubizo birambye. Icyakora cyo nk'uko bisanzwe mu makimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo, amagambo ya politiki ahora agendana n'ibikomeje kubera ku butaka. Ni nayo mpamvu rero ikibazo gikomeye cyane gisigaye ntabwo ari ukumenya gusa ibyo abayobozi bavuga imbere ya za mikoro, ahubwo ni ukureba niba ibyo bavuga bizahindura ibikomeje kubera ku butaka. Ni mu minsi n'ibyumweru biri imbere, amaso azakomeza kureba niba ibikorwa bya gisirikare, gahunda z'imiyoborere za FCM23, ibiganiro bya diplomasi niba bizakomeza kugendera hamwe, cyangwa se niba ikibazo cya Kongo kizakomeza gufata indi ntera. Kuko amateka agaragaza ko muri Kongo hari igihe amagambo aba intandaro cyangwa se intangiriro y'ibyemezo bikomeye cyane, ariko nanone igisubizo cyabyo ugasanga iteka ryose kigaragarira ku butaka, kitagaragarira mu magambo.